American Gin, kinywaji tamu. Bitekereje akanya kanini ndavuga nti reka bisangiza abanyarwanda. Airtel yasohoye paka bita ikokinge ku giceri cyawe kimwe cy'ijana urahabwa iminota 100 yo guhamagara noneho ku mafaranga yawe 200 baraguha iminota 350 yo guhamagara noneho ku mafaranga yawe 500 inoti imwe urahabwa iminota 1000 yo guhamagara. Izo paka zose zerekezwa na SMS umurundo urakanda paka intoki zihiye. My friend, ikindi cyanyuma noneho waruzi ko izo paka zose zamagaye imirongo yose yo mu Rwanda. Nta kindi rero reka twikokinge kandi akanyenyeri 255 akanyenyeri 1 akadirishya bro twikokinge. Ladies and gentlemen, let's ikokinge. Ikokinge na Airtel. Step into a world of fashion with Jiva Collections, your home of quality style. Jiva Collection. Twigira ku ruganda tugakoresha. Samsung True Phone True Solution. Waruzi neza yuko ugura telefone imwe ya iPhone bakakongeza indi ya A05 ya Samsung. Ahanga ni ibintu byiza kubindi. Duherereye rero ni mu mujyi muri Stawa kuri ground floor ahantu harebana no kwa Rubangura. Ugura telefone imwe tukongeza indi. Izi nimero za telefone nizigomba guhamaga igihe cyose. Ese warubizi ko dufite izindi promotion turimo turababwira ni nyinshi cyane. Ibyo tubafitiye nakarusho. Samsung True Phone True Solution. Mas que famoso convertido. Vamos, doutor, o que faz? Ari he? Oh, I had a consultation. Ari he? Consultation. Okay. Your room will go.
ukungu gusa urufunguzo ruvunikira mu reba dore ngiki gice cy'urufunguzo. Ngibi ntabwo bishoboka. Urufunguzo runini. Kandi byashobotse ko urufunguzo rwavunikiyemo ndino gukomaga nta muntu n'umwe urimo. Tika niba ngiye utagira amaso nazi kureba. Dore kureba amano kuko utavunikiye. Nje se ndabizi Dr. Ngiye nsanze nje kureba umurwayi wanjye hano nsanga urufunguzo rwavunikiyemo. Reka nza n'umuntu ucuruza. Nyaruka nyawe. Uyu muntu wishe runo rugi ibyo byose azi byarimo ashaka guhitana umwana w'umukire Peter ngiye kuburwa n'intambara uru rugi rurafungurwa ku mbaraga kabone niyo ari imbaraga z'umupolisi cyangwa se iz'umusirikare sha uyu munsi iyo hadapfa umupfumu harapfa umurozi Karibu. Karibu. Stare. Umeze neza? Cyane. Cyane rwose. Ariko rero, bibayeho ni nagomama. Bibaye iki? Nsanze wa musenzi wana na patato nako na piripiri barakubweka. Bagiye barabiba baramuniga baramukubita na telefone namweje ya gahunda bona yabayitwaye. Maze basi handi murayihaye. Mbona ubwire da. Bamwe. Gusanze ngo bamwibye ngo bagize gutera. Bagiye nyine sanze anafite na bande. Bamukubise ngo arwanya n'abajura ngo baramukubita baramukomagura warangije avuga ati ngiye mbivuyemo ari asohoka ari rukanze telefone barazitwara machine barayitwara bari mu ndimo PS afite mu nzu nabo baragutwara. Ako bamwe uziko bantu tutari umunyamahirwe. Nukira ngo ndumunyamahirwe. Ntabwo uri umunyamahirwe uhombye ibintu bikomeye. Ibiyese. Kukumasa. Kukumvisha ukuntu umugore wundi aryoha. Yego. Mana we kuzakujyana Marriott no kuzakujyana ahantu hadanje. Erega buriya ntabwo ari rwango umugore wundi ngo bafite icyanga kirengeje cy'undi no kuvuga ngo ahubwo nirari ku bagabo bafite nirari nyine butaragiriye ahantu yuri hagire babirangiye. None se kumugore wawe ushaka kumukura ahantu ngo ari icyanga giterwa abandi bantu bivuze induru kandi wakubihira. No na umugabo washobora no mundi nawe kuba kubihira ariko yajya mu gasozi bakamwirahira ngo niwe wa mbere bazi ku isi no mu ijuru. Bya bintu byo mu bintu by'abantu bashakanye ntukajye ubinyinjizamo ngiye birana stress mu bwonko. Reka rero nkubwire ikintu kimwe mama kuri aturasuba yo senkani nongeye nkomeze procedure. Sajye muri bukurega. Reka ushobora kurega telefone bakayibona. Reka nkubwire ikintu kimwe. Wowe ntabwo wamenye ukuntu umugore wundi muntu aryoha pe. Nari ngiye no kukuvanga. Sibyo kuko ntabwo uri umugabo. Sibyo? Nose ndumukobwa. Nose wibagiwe ko agiye mu mihango. Wibagiwe ko nyababyeyi yabagize ikibazo. Ariko se ko yabyara guteka mutwayiza ngo byari byo. Tubyihorere rero mbwira. Ikintu kimwe. Sohora karagashinzwe ni gashiki kawe hano. Ntabwo ngashaka. Ariko se kuri nawe utangiye kuzana uyu mutima mubi. Mame narakaye utangiye kumbeshya wowe. Ngira ngo nkubeshya. Oya. Ariko se simvuye mushiki wawe simushaka. Abe kabanze nkubaze. Ko ninsora mushiki wanjye nubundi kwibuze kubuza ibintu bigiye bikomeye. Mame karagashiki kawe nagashukashuka kakagera hanze igipangu atanyinga. Ku ikibazo ni kimwe. Nusora mushiki wanjye ndabyumva kwa musora. Ufite uburenganzira bwo kwa musora. None uvuze ko azamusora. Ariko se umusora asoheza musora. Ibyasore tubyihorere nawe nazamushakira uburyo. Ahubwo ngiye wandekana na mushiki wanjye twangize tukareba ukuntu dukora procedure no procedure yazacamo umva nkubwire ketchup reka kwanga kugira. Shabame ndababaye. Mabuja kubabaye nanjye ndababaye. Rose ninjye utabayisha kwirukana sore. Nose bame wabigize ibyawe ba. Nanjye byabaye ibyanjye. Ikintu ngiye nkugana ikintu kimwe. Wafasha umukobwa bita Anje ukamwirukana abakobwa bakabanza bakaba cyane muri rugo ko n'ubundi cyo rero muzanye kitararangiye rega cyajye n'aka kamatirisi buriya nabumvirije mu mabanga ngo umuntu ngo bya matirisi nanjye mandabitatse ahubwo baramuza kumbwa nyuma ko nta mugabo ugira matirisi nagira ngo njye mu kimbo cyabiri byabiri mwe mwambaye nari nanyoyeho ko nabanje kuba. None se nirukana Anje nawe urashaka ukuntu sore yava hano. Simple mathematique. Bame tugiye gukora diri nk'abantu bakuru. Anje kumusohora hano nta mbaraga byenda kuntwara pe kuko nta diri kimurimo ibyo namuzaniye byaramunaniye. Nuramuka udakoresheje ubwenge ngusohore sore hano wowe na mushiki wawe muzajyana. Nta kibazo ngiye so ndamukwirukana. Nubikora mushiki wawe nzamukunda. Ngewe nawe ngukundwa akazi. Yego. Sibyo? Bamenye tuzongeye guhura tujye kuvuga ibyo bintu. Ntabwo tujya kuhura asenkani. Tuzongeye guhagarara hano ngiye kukubwira ukuntu ibintu ari byiza. Tujya guhagarara hano. Igikapo cy'isore kiri hanze y'urugi. Turi kwishimira intsinzi. Masenkani zanjye. Tugende nziguhe.
Sinanabivuze. None se mama. Peter, yo umva umfata gato wawe yanavunitse. Peter. Peter byagenze bite? Jesus. Kuya we muhika nawe nabi. Mbona umufasha ikivuvu. Peter. Ubwo wahumetse neza basi. Mana we. Why? Jesus Christ. Dr. bimeze bite? Hakorere ibi ntago ngiye ndi kubyumva. Urufunguzo kuvunikiramo ugusanga umuntu yikubise hasi. Jesus Christ, mana yanjye. Tamu naragenze ndabona. Ubu se noneho mana y'isi n'ijuru nguyu yabaye iki kuko gakana. Okay. Gusanga umuntu urufunguzo baruvuniyemo, ubusanga umuntu yarambara hanga harabura amasegonda ngo yitaba Imana, abura umwuka umwe ngo yitaba Imana. Man. Sister yangane biraza gukemuka biraga. Sibyo? Tumeze neza. Babanje ikintu cyamangaje n'iki. Bamera bavuga ngo nzi kubaza umurwayi. Ntabwo ushobora kumva ukuntu yandagiye. Ngura amanuka ngo uce kuri kana kazana. Noneho ikintu cyarangaje. Ntabwo cyumva. Naribajije se. Umuntu bakubise icupa. Yagiye se atishyuye. Byagenze umva birarangaje. Akora ubazi. Reka sinari mpaza. Akorambye gukomeza gatoya ngo acaho ngaho. Uratubona ngo ibitaro biri hepfo gatoya. Ya ku kabari. Hakuze nkavuga ati wakubiswe se. Ibyo byaraheze komeza ananga. Umuntu yakubitwa atwite. Ariko basubira neza neza. Wicaye kuri iriya ntebe niba twayishyize hano ku gitanda ntabwo biba ari byiza. Ufite na gahunda yo kuganiriza umubyeyi urabikora ukicara hano. Sibyo? Mwegera gutya nibyo rwose biri kumufasha kugira ngo tuganire neza turebana kuko naba nkeneye. Yego nibyo ariko iriya ntebe n'ikibereyeho. Wayikura ugashyira hano hanyuma mukaganira ubu munarebana neza. Nta kibazo rwose Ukaba ubikora ntabwo byiza. Waramutse neza? Tungabi yawe. Waramutse ibintu tugiye byose bimeze neza. Urabona usa neza. Umwana ameze neza. Ari gukina. Nta bindi bimenyetso bindi wabonye nk'uruzi amaraso. Bari mu kimenyetso nabonye. Igice cy'umugongo bwagabanutse. Kagabanyutse ariko haracyari umugongo mu gake. Ibintu twaguhaye se ibikorohereza. Biri koroha. Kuko ariko kipe ndumva imbaraga zitaravuye. Bamugaburiye. Namugaburiye wabonye ajya neza mu gitondo. ari kugerageza duke. Nizere ko ari abaganga bamwizaniriye ku giti cyabo. Yego rwose nk'ibisanzwe. Ugiye kumusuzuma rero uramu mwanya. Birasaba ko mama hafi. Umara mugiye hanze gatoya. Nta kibazo. Yego. Urakoze. Abamutunanya neza rero. Abanye inzira mutunga neza. Kidasanzwe cyane. Tugakomeza kuko umwana akina ariko ndashaka kumenya iyo dukuyemo umwuka ntabwo wongera guhumeka neza cyangwa bigenda bite. Ntabwo nyine bigenda guhumeka neza nkumva wagira ngo ndi kubura umwuka. Turaza kongera gusuzuma rero hanyuma twongere tuhagarike umwuka noneho niturangiza turebe ko byongera kumanuka nuko tugenda dukurikirana twevariwa uburyo ibihaha byagendeye kwakira umwuka neza. None se bikaba byagenze bite? Icyambere nuko ubutabazi bw'ibanze yabubonye sibyo ahubwo ndibaza ikibazo kimwe. Ni gute twasanga umuntu oxygene yavuyemo ikajyana hejuru? Nibyo nanjye mbaza. Ibomba kuba imurimo kugira ngo nawe amnyina abone uburyo ahumeka imufashe kugira ngo akire. So none uko
ahantu harimo ikibazo. Harimo ikibazo of course. Si afite umurwaza se? Yari afite umurwaza. So Hanyuma agasanga pompe hejuru, nanjye ngo pompe oxygen hejuru, nanacanganye kugira kubivanga. Usanga urufunguzo rwavunikiyemo ubwo se yabagiye kumuzanira ibyo kurya se agasiga ufunze hano. None ahubwo ashaka kumuvana ku biryo. Ikindi kandi hano tubazanira ibyo kurya ntabwo yagombye kujya kubyizanira. Ubwo bivuze ngo hano hantu harimo ikibazo. Kubuze harimo ikibazo kandi kitanoroshye. Rero urimo imbere ntabwo bakaba ruri inyuma. Umva genda bire muganga Adonis hasi. Hehe. Hasi hano kuri reception. N'uri hejuru yanjye zo dufashe. kandi humura bizagenda neza. Oui. Ni mwewe witwa Adonis. Ya so rero twatugize ikibazo muri kabiri. Hari umurwayi wacu dusanze aryamye hasi n'urugi rwavuniyemo urufunguzo. So biri emergency mwadufasha mukihuta mukaza mukadufasha. Muri kumwe na muganga? Yego ni muri kabiri. Ndi kumwe n'undi muganga niwe unyohereje ngo nze nkurebe. Umurandaje. Murakoze. Yego. Kuraje. Merci. None se nkubito akumva joye Gaburiya mbanje kukureba mbabaye shaho se ngo bimeze bite akaraho nkubwire ikintu cya mbere uri ubumenyi wowe watubure kuva ku itangiriro wowe watuburiwe kuva ku itangiriro guteze none se wowe nubwo wishyuraga inzu ariko nta na rimwe nigeze mbona na SMS wenda mvuge ngo nishyurwaga na Joel. Ariko nayaga keza shere wanjye. Keza nyine niwe wanyishyuraga niyo mpamvu ibintu byawe byajemo urujijo. Ubwo rero wowe ku buryo mbwira ngo wowe ihangane uhishe mu nda. Niko bimeze. Allo? Karame. Nabibonye. Niba ushaka gushyira amafaranga yashyire kuri MTN ntacyo bitwaye. Hari ibindi bintu narindimo hari umuvandimwe twari turi kuganira yashyireho ntacyo bitwaye. Sawa. Naho ubundi byo ndi kukubwira ubwo nindi bagiye kwishyura. Rega buriya ntubona iyo bavuze ngo umuntu yagezeyo ni iki twarenze uruhombero umwana wa mama. Umuntu wemera ko yafite burya batayahari. Hanyuma rero nubundi ntabwo ndi butinde. Mpamagaye numva waciye ibikuba ngo biki n'ibiki ngo nkugurishe umbe cyo nashakaga. Umubwiye ko ngo hari undi muntu wakwishyuye inzu. Sikumbwiye byabaye ngo bakwishyuye ngo harya ngo nameza ngahe? Banyishyuye umwaka amezi 12. Bishyuye umwaka? Noneho umutipe umwaka ubanza kubisoho na bonus nagiye kumva numva we yambwiye atakirajugunyeho utunimero nanjye ndakanda ndamureba ariko nareba indeshyo nkavuga tuyaranyishyura pe 10 yose ngiye ko namuna yakubiseho kubera indeshyo bya bindi byawe wavugaga ngo nongeje inzu ntakubwiye w'ibyo ntiri wabireba impamvu yongezaga nabiranzu bibuke ko ntaga imodoka yinjira. Okay none si ufatiye cyangwa ugafata imwe hara hepfo ku muhanda we irimo jaride nyinshi niyo mpamvu urashaka ahantu harimo jaride. Reka ibyo tubireke ahubwo mva nkubwire iriyanzu yawe mva nkubwire iriyanzu yawe ntabwo yigurisha ngo nyigure. Iriyanzu wama amafaranga ngaho njyewe nta kibazo cy'amafaranga mfite ndaguha $35,000 urashaka kuyigurisha. None se uriya mu diaspora niba ari mu diaspora anyishyura ngahe? Nibyo nkubwira ngo rero we watubure kuva mu itangiriro nyine mbwira amafaranga ushaka ngiye nyisenye nzamure metage. Joel ntiwabona amafaranga unyishyuye kuri iriya nzu. Ariko buri Joel uvuga uramuze cyangwa uri kubona gutya ukagira ngo ndo umuntu oya ntabwo nagusuzuguye muvandi oya amakuru yawe ndayafite ahubwo icyo ndenda kuvuga ntacyo ngaho mpenda uyingurisha. Ubushize ko wambwiye ati kuki wongeje utambwiye tugirana akabazo byacu biri ku mubare amafaranga yacu nagapfa gusohoka yiboneye nta kibyo reka mbyemere ya nzu ko ndi buguhende nta kibazo mpenda uyingurisha nta kibazo urenda kuyikoza ikiriya nzu ndashaka kuyisenya
ndashaka kuyisenya gusa ndubaka metaje cyangwa ntiremo jaride. iriya nzu sura uyiguze kubera ibyishimo cyangwa uyiguze kubera agahinda ka mushike, ese ubwo ni mushike wawe cyangwa reka nkwereke ahubwo we nyihera nimero y'uriya muvandimwe abizi ntiwayibura, hanyuma hari ukundi kuntu tuzayipanga ariko ntabwo ngurisha. Reka nanjye mbanze ngende mbitekerezo niba ndukugurisha yowe uri inshuti yanjye urabizi nzayikugurisha, ariko bakakanya ntabwo navuga ngo none se ko wanyishyuye umwaka turabasubiza ndakwishyura bayabasubiza. Yana none byaba akajagari kandi buriya nkubita abantu bamfata nk'umusirimu. Nkubita byanze nicyo kintu abantu banzi inzira y'inyuma ndi umusirimu. Ibyo ngibyo urumva nanjye nabanza nkabitekerezaho, hanyuma inzu niba ari ukuyiguha nkayiguha, ariko naguhenda byo nzaguhenda nindamuka nyiguhaye. Wayimpaye none nkubita waretse ngiye wambwiye amafaranga ushaka kwishyura. Yowe banza ubitekerezo umenye ko ugiye kugura inzu kubera kuyishaka cyangwa ushaka kuhakoresha, ariko banza ubitekerezeho. Urayinyimye? Ahubwo ntabwo nyikwimye, ahubwo nshakira nimero zuriya muvandimwe. Ariko urasaba nimero yakwishyuye ate? Suvuze ko yakwishyuye kuri telefone? Oya yakoresheje konti. None se umuntu mwari kumwe ko taguhaye nimero kuri kuzinyaka. Uranyaka nimero za kabiraga? Ntacyo reka twikomereze n'ubone nanjye ngiye kujya ku ruganda mu kanya, ariko genda ubitekerezo nanjye ndabitekerezaho, gusa nzagwenda nindamuka nanayiguhaye. Gusa ntabwo nzi ko bishoboka. Iki kidashoboka ariko ngeje we nta mafaranga mfite. Wanyemereye none hanjye nkahita nyigura. Umva. Nta nubwo tujya gutekereza ngo ejo bundi binyemerere uhita uzana na madamu tujye kwa noteri. Bite nkishyo. Oya reka mbanze tugende ejo mu gitondo tinga ihita izishyire hasi. Ngiye mbanze ngende mbiganireho n'uwo tubana tujya inama. Nabizi nkubito sinjya n'igindimi basi suri bumpamagara ntacyo bitwaye rwose. Aragutoborora ho bagira none ngo Joel sinkuzi uri ikigori uri igikiza. Ne pasi no shati nanjye muri dushana ngiye. Ibintu bya byose urabifite se sa wiki kindi urasigaje hano se yaza niki hano sikikapu iki yaza niki se na bogisa zirimo toka kure bogisa zani arakora iki hano se aragenda gushaka maisha ahandi iri ahitya se nako ari umukozi wa hano hakina arakora hano Musuragira ngo aje. Sasa ngendi kuwa ruje se nini Nasu koko ako boss ubu koko na nubwo nareba ndebikise uratanga ngare ni nasu uyu muntu arajya hehe ko kutabeshya sasa arakora iki hano se okay nta kintu akora ariko nta nicyo yica hano okay ikina arajya yica ndagukata amafaranga none se ngiye naramuzanye ariko boss ibyo ntago byatuma nuko nase ubu umuntu wazazamye umuntu udafite wowe uri mureta hapa waramuzanye hano se none se agiye hehe asaze guri ubu se nagenda bakamugonga hano haruguru abantu bamuzi hano lakini twamwirukanye basigiye munesu basigirimo basi ibyo byose tubye kama ni yayu aende mukarayesi ndera none se mukarayesi niho umujyanye basi umujyanye yo umuteretseyo se namutiri kiki se uyu warankubise urushi unakumbuka warankubise iki kera nkubise urushi aya boss nusubwo yabubise yagukubise uyu ibyo pwa kaona kizunguzungu
ntabwo namukubise ntabwo nyamukubita wowe tulikuwa pale ku comptoir mubaza mata namukubise uyu nyamukubita njyewe uyu nyamukubita njyewe nasubundi ubwo tukubwo kuko uyu yagukubita none izina ry'Imana ntabwo namukubitira ngenda kugira ngewe ngera kubise urushi ndabona kizunguzungu maambulance mamisaraba pale ku kaburi kila kitu urashaka kunkubita wowe nanjye nkwishyure yego nge narabibonye ari kumbeshyera ari marambeshyera nge nabona basi gira impuhwe nge nabonye mukubita njyewe ndagira basi bukakura umubyeyi umusuye ntamwe ndagira nasubura mwohereza hehe ko iwabo se basi turahazi sasa kamo non arapfira hano arasa arapfuye n'ubundi nagapfuye uri kujya wowe nge marambeshyera nawe mukubita bosi nukuri mubabarira we tukot bosi yari urutaza rukumbekera njye n'umuramekera usagira bona eba njye nimubaze matari njye mukuzoro nije mukuta njyewe nawe ukubisa ryari njyewe wizi ona gisara nisukumba ona none se umuntu afite ikibazo cyo mu mutwe uramushushushubikanya nose ahubwo ubu ngubu nateze arakora iki hano no boss nukuri girimo nta kintu yica ibirya arya ntabwo bizaba kwimfati bakurambaza ikinyere kunyakubita njyewe boss nukuri ndashaka navuga isasanye ndashaka navuga isasanye njyewe mvuga isasanye name mvuga isasanye wizi ceceka name mvuga isasanye wizi sasa niko na boxer sako mvuga isasanye mvuga isasanye wizi mvuga isasanye sasa ona uramavuga isasanye yako engiri do ivukana ni urayimba nayibonye njyema mvuga isasanye njyema ngewe sinambara boxer ya kitenge unavara boxer ya kitenge mimi sivaa boxer ya kitenge hapana baragoa box ugiye izo se wambaye ngiye muri dujane umuntu agiye mu tunanga yindura dusha se ugiye muri dusha ukora ugiye muri ntabwo nirirwa noza ntabwo nirirwa noza mwirukane kabisa mwirukana agiye arabona mukiriya aramubwira nose nibamwica none umunsi arabona mukiriya anamubwira amaboxer sange sitakuwa ni ikigoryi cyacu tugitunge gutya uyu musaza ndakuru nose ubu boxer mu muhanda agiye kigogi ndo debile wini debile naterata mata wizi sinshaka kuvugana nawe ako nyumva nanjye shida nijo ararwana tukoti nago yarwana arakubita urushi hari yarakubita siki yarakubise urushi ngena pare ku comptoir nose yakubise ntabwo nakubise urushi ngiye urakaranta kwankubise urushi wowe ngiye ngukubita ngiye wizindwana ngenda hari naragiboneye wararunkubise nirona kizunguzungu kwani ngiye nakubise urushi mata mubaza namukubise urushi ari kumimbira boss nukuri basigire guhimba ni inventer uyu nagankunda ndagukundira ikise impamvu ari kumbeshye warankubise urushi se ndakukunda nakubise urukengewe ngiye nakubise urukiye mata ngenda shaka arava hano nta kindi kintu sishaka yongere kubita urushi nako subu yakubita urushi gutuyo urava hano ngewe unade gutya ngiye nkawukubita uruki gutya ngewe sasa warabikoze nyine ngiye nkazana uruki rwanjye nkagiye gutya warabikoze wizi bata sinakubwiye wizi boss ugira ubwenge ngiye ntabwo mukubise wasaze iki waki namwerekaga sinakwerekaga namwerekaga ubwenge uri ikigoryi namwerekaga ameze nk'abana ari kurizwa n'ubusa amarizwa n'ubusa ameze
urizwa n'ubusa nk'abana kuko namatema ari warigendera mana we urizwa n'ubusa nk'abana koko. Maombi tukote naonewa kabisa. Hivi niko kuvuga kuribwa n'imbwa. Kugongwa na gari kinga irakugonga. Kwe arapiga kofi pa. Amenye arayakura navuga ikisi. Tena kosa nta gari rye. Ikosa ni ryanjye namwirukanaga mushaka wiki. Uri ni musazi mwenda wazimu namureka aragumana arakomeza arankubita. Aragenda buyobozi buraza mwenda wazimu iko wapi? Ahangaha nugura ni kibazo kidafite igisubizo. Gukubitwa na musazi utagira iwabo. Problem. Iri ni ryo tangiriro rero. Ubu noneho ngiye gukora icyo nshaka. Kanimba kuva utangiye kunyiyumvamo. Ubu igisigaye ni ukwibona njye nawe turi ku buriri. Ubundi nkagukoresha icyo nshaka. Mw'abagore mwe ubu mugiye kumbona. Reka nze nkuterere ipasi. Nyigure rumere nk'aho ufite appointment mu ijoro. Anje Kanimba rero ari muri dushe. Wowe uvuye he n'ishati? Ntabwo kumuterera. Watereye mu cyumba cya Kanimba? Anje, ninde waguhaye uburenganzira bwo kujya mu cyumba cy'umugabo wanjye ukajya kumuterera ipasi arimo nawo ugarimo? Ninde? Niwe wayimereje. Yayiguhereje iyo ujya kwiterera muri salo. Wari kubiki? Anje, ibintu ndi kukubaza uko byumva. Ninde wakubwiye kujya mu cyumba cy'umugabo wanjye n'ubwo busume wambaye? Nuse ko nagiye navuye barajya mu buriri. Ngwiki? Nahise nijoro. Wa mukobwa uri muzima cyangwa ntabwo uri kumva ibintu wakoze? Gusa kica wagira uri kuvuga cyane nawe. Umenya ko ndi inshuti yawe nta kibazo. Uri inshuti yanjye ku mugabo wanjye? Umugabo wanjye se ni inshuti yawe? Umva nkubwize ukuri n'undi munsi ntuzongere kumenyera. Fata icyitwi cyawe usohokere mu rugo. Garukiriza indi usohokaze. Ni wowe ndimo kubwira. Ukeka ko wowe wajya mu cyumba cy'umugabo wanjye ukajya kumuterera ipasi n'ubwo busume butambaye agaciro warangiza ukarara hano? Niko wibwira? Ndavuze gusume. Nawe se utekereza ko ushaka kunyuka ko wibonye? Wowe aka kanya ukambwira ngo ni mbere. Ako uye wiko unzana ahangaha amagambo bambwiraga. Ayo nakubwiye ari yo yose nagaguhereza uburenganzira bwo kujya kunama mu cyumba cyanjye utera ipasi nyaguterwe. Ariko amereza uburenganzira bwo kumahana. Ndamereza n'uburenganzira bwo kudatuma unyirukana ko ubishaka. Ese wibutse? Wowe kunyirukana ahangaha uzi ibintu nagukorera? Uzi ikintu nagukorera? Nuko utagenda nk'abavuzera nabwira buri umwe wese ahangaha ibintu byose wakoze. Nkavuga uburyo cyo wamamagaye ushaka ngo ngurire imiti, ngukoremo inda y'uriya mugore, ngo aratwite inda y'umugabo wawe udashaka. Ibyo byose nabivuga.